ikiganiro ni The Link byindishe cyane umutoni ndi kumwe na DJ Sena nakubwiye ngo turagaruka twakira umutumirwa wacu wa mbere yanahageze njewe kuko nubwa mbere agezemo hano icyo ni ikintu kimwe ugomba kumenya ikindi indirimbo ashize hanze nubwa mbere nyine ni indirimbo ye ya mbere bivuze ngo ntago mumuzi neza nanjye sindamusobanukirwa niyo mpamvu ndibuza kumuha umwanya we kandi uhagije akatwibwira agasuhuza n'abakunzi bose bamukunda aho bamuboneye n'abakomeje gukurikira The Link Up bose ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Amakuru yaje cyane. Amakuru yanjye ni meza ndashima Imana. Murakoze kunyakira muri studio zanyu. Muri studio zanyu. Nese sizanyu se. Nitwa Chipmunk Lucifer. Umuhanzikazi nyarwanda. Yego. Niki kintu twamenya kuri wowe nk'umuntu kubonye bwa mbere Chipmunk amazina yawe nyakuri igihe watangiriye umuziki twibwireho gatoya akantu ko guha nk'ishusho y'umuntu turi kumwe abantu badukurikiye of course. Natangiye umuziki mu ntangiriro z'uyu mwaka ariko gukunda muziki nayikunze kuva kera so kuvuga ngo ubu ngubu naje hano kuvuga indirimbo yanjye ya mbere nakoze yitwa Was Wrong. Yego ndumva ari ibyo ngibyo. Was Wrong urumva ari ibyo ngibyo twamenya kuri Chipmunk Lucifer. Umuntu ashobora kumva nk'iryo zina kibaza ngo se n'amazina ye bwite n'ay'ubuhanzi gusa cyangwa se aye bwite se n'ayahe nk'umuntu kubonye dukeneye n'amazina muri make. Amazina yanjye bwite ni Gihozo Josine. Gihozo Josine. Ndumva ibyo ngibyo bihagije mu bintu by'ingenzi twakabaye tumenya kuri Lucifer turi kumwe. Hanyuma wowe uvuze ko watangiye umuziki mu ntangiriro z'uyu mwaka. Hanyuma muri iyi minsi kabisa ahantu hose Lucifer utekereza ko ari ikihe kintu kiri gutuma uvuga cyane? Ni indirimbo yawe ese ubundi abantu bakuvuga basi n'indirimbo barayizi twumve ko biri kujyanirana? Urumva ni ibintu bibiri. Hari abazi indirimbo banayikunda bajya kuri YouTube bakayireba, hari n'abasazwa n'izina bumva izina Lucifer Satani titoka Satani, ariko Lucifer ni izina risanzwe sinzi impamvu abantu bumva ko ari ibintu byatari. Noneho ubona nta wakabaye nawe biragutungura muri make ukuntu batungurwa? Mbona narabimenyereye kubera yuko iyo ibintu bikubayeho inshuro zirenze ebyiri urabimenyera. Narabimenyereye nyine ko umuntu araza akavuga Satani izina rya Yesu akanantokesha nkajya hirya nkavuga toke ni sawa. Ariko Lucifer afite ibigwi byinshi cyane abantu bakagombye kumenyeraho ahubwo. Sibyo ko ntanamwemera nubwo mba muvuga ntabwo nemera akabaho. Ubwo se byagukurikirana guteza izina ryanjye urikoresha iki utanyemera? Ikintu kitabaho si ubwo kigukurikirana gite? Uvuga ko wowe wemera ko kitabaho muri make? Ntabwo ibaho. None se ni gute wemera ibigwi byatabaho? Ni nese ubwo ntabwo ushobora kureba nka katuni ya Cinderella ukavuga ati zira story this kumva arakwinspire. Muri make we mu bitabo wasomye warasomye wumva Lucifer arakwinspira? Ariko ibaza ikiremwa bavuga ko mu bitabo bavuga yuko aricyo cyari kirenze mu bijyanye no kuririmba mu ijuru. Ngaho ibaza ufite amajwi nka Lucifer. Ariko rero wowe wihuje n'umuziki ariko mu buzima busanzwe ntabwo wigeze utekereza ko bishobora kukwafecta negatively wenda atari abantu bagashobora bavuga ati uyu muntu bimeze gute? Oya nta kugeza kuri ubu ngubu nta hantu byanyafecta. Oya ntaho. Nyine usibye abo bantu ariko abantu bahita bavuga ati Lucifer toka Satani n'ubundi numva nta kintu twahurizaho ngo bakimfashe. Yego. Nanjye ariko mba numva birenze ubwabyo ni ubuhanga kuba waratekereje izina Lucifer ukavuga ati nge kuki utise nka marayika w'Imana kuko nabo bakora ibitangaza. Urumva nyine urumva hari indi mutante mfite yarambwiye ati ariko kuki utayise byibura nka marayika Marayika Gabriel ariko kuko ari umubikira naravuze nyine of course niwe niko abishaka. Ariko nk'abantu bakomeza kumbwira ati wakisi iyo witira izina rihindure ndababwira ati mwe nimujya muri career yanyu runaka mugiye gukora icyo kintu ari mazina mushaka ko nzita muzayirinde ibyo sawa. Njye nagumye kwibaza Lucifer ubundi usibye no kuba Lucifer nyine twebwe ni Satani n'amazina menshi nyine ajyana nabyo. Satani Sekibi umushukanyi ibintu nk'ibyo ngibyo. Njye natekereje nashatse kumva Was Wrong mbanze numve niba harimo ubutumwa bw'ubushukanyi bwo gushuka abantu cyangwa se bwa Sekibi. Niba ari Sekibi of course araza gutanga message mbi gusa. Njye numva ugomba nabyo kubihuza ukisanisha nawe n'ijwi rikaba ijwi rye wenda nabyo twese turaza kubireba abantu bana commenting wenda batubwire ariko na message yakabaye imwe n'imyitwarire ikaba imwe kuko njye nabonye n'ifoto yawe hano hari nk'inzoka
inzoka ukuntu ukabona ko umuntu abirimo pe ni Lucifer neza wuzuye. mbese inzoka ihurira he na Lucifer? Ngewe kuko inzoka nayo ni ikintu twebwe dufata nk'umuziririza, aho uyibonye ushaka kuyica, ushaka kuyicira kubera ko nayo igutanze. Huya ntago nese ikiryambeba nk'urugero, ikiryambeba ukibonye ntukica kandi ubizi neza ko kirya imbeba. Ubundi hari ibisimba bitari friendly n'abantu, bitari friendly gute? kuko buriya twebwe ukuntu turemye, umuntu mukuru, umuntu ufite ubwenge umeze neza nta kibazo afite, agira muri we habamo akantu kamutera ubwoba iyo abonye ikintu atekereje ko cyamurya. Iyo agize ubwoba, inzoka nayo irabyumva ikavuga ati uyu muntu ndamutanga ko yangirira nabi. Kereka umwana muto utagira ubwoba, niyo mpamvu ntabwo bishoboka. Ubwo yaba ari wowe ntabwo bugira bw'inzoka buriya. Kereka nyine wambwiye ngo iriya nzoka nyine irimo nk'ubumara, iramutse ikuriye wahita upfa. Ushobora kwigiraho nkayihunga kuko nayo ntabwo yakureka iramutse ikwegereye, ariko nk'ikiryambeba nta kintu nagitwara. Ese ubu nawe kirya imbeba nyine. Ese ubundi uramutse umenye ko Satani abaho ukabyibonera n'amaso yawe, bimenye gute se kandi mbizi ko ntawe ubaho? I'm saying uramutse umenye ko Satani abaho, kubera ko hari ibintu twizera ariko tutabifitiye gihamya cyangwa se ntitubyizere ko tutarabibona. Uramutse ubibonye ukaza gusanga wenda ibyo watekerezaga ko atabaho abaho, kandi ushobora kumwaprocinga nk'uko twebwe dusenga twizera ko Imana itwumva, noneho ukamenya ko Satani nawe hari ubundi buryo umuntu ashobora kumugeraho wenda asenze mu buryo bwabyo, wabyakira gute? Wavuga ati n'ubundi narakubuze kuva kera ntabwo wabagaho. Nyine reka ubwo tujye muri iyo si yawe yo gutekereza ko biramutse yego bikunze. Lucifer njyewe namusuhuza nkambwira ati ahubwo wararenganye, ariko si ikiremwa cyangwa n'abantu bose ku isi, mu ijuru ngo no mu isi hose baracyanga. Ese ubwo urumva cyabaye na deprime ahubwo ubwo aho kiri niba gihari. Lucifer rero uracanganye nawe, ufite ukuntu ukunda ibintu abandi bantu badakunda. Kandi abantu nyine iyo umuntu abonye bitandukanye cyane n'ibyo yatekerezaga, umuntu abona biri bizarre, kandi wowe ukabyakira cyane rwose, kuko ntabwo ndi njyenyine, ndabizi ko ntari njyenyine umeze gutya. Ahubwo ubwo nyine mukomeze mutungurwe, hari n'abandi buriya mbizi ko bakiri nko mu gikoni bari kuza muzumirwa. Ubundi abantu nk'abantu wenda tugiye mu myemerere, ibi bintu wowe usobanura aka kanya biza nko mu myaka ingahe cyangwa se mu gihe kiri imbere? Ntekereza ko nta televiziyo izaba ukijyaho usobanura ngo Lucifer imeze gutya imeze gutya. So ni igihe cyiza cyawe cyo gusobanura kugira ngo umuntu abyumve amenye ngo ni ibiki, hatazamuzamo misunderstanding iyo ari yo yose inaperfecta kandi warabisobanuye. So ni igihe cyawe cyo gusobanura. Ngiye nshobora nko kwibaza nk'abantu twemera Imana, hari amasezerano ugira ugiye kubatizwa ukavuga ati ngewe ndabatijwe, nemera ko Imana gutya nyine amagambo yose bavuga berekana ko bari mu masezerano y'Imana. Ngenda yizi ko ushaka kuba nk'amasezerano nawe wagiranye na Satani kugira ngo umwiyitirire unakore n'umuziki uvuga ati nge nitwa Satani. Hari abantu benshi babimbwira gutyo, bambwira ati ibyo byose n'ubundi wari intumwa ya Satani. Ku muntu binyemeje akanabintsindagiramo ndambwira ati ibyo byose nyasinye ayo masezerano wari uhari, ndamwihorera nkagenda. So ariko mu by'ukuri ngiye kuri njye, yaba ari Satani yaba ari Imana, nta na kimwe. Kubera ko ikintu ukuntu bimeze, ikintu ukora, ntekereza ko wafashe decision yo gukora ikintu icyo ari cyo cyose bitakunanira kuba proud. Mbona ko kinshimishije kandi mbona yuko kitari navuga gute, kitari bunsiga isura mbi mu bantu. Yego. Wowe nta masezerano wigeze uvuga ko uri proud yo kuvuga ati nge nitwa Satani nitwa Lucifer? Nta masezerano no mu mutima wawe wigeze uvuga ati ngewe nzakuvuganira, wowe wakoze neza ufite ibigwi numva nakitirira? Actually izina Lucifer naryise kugira ngo abantu bambaza impamvu nise Lucifer. Mu by'ukuri ntabwo nemera Lucifer, kuko ntabwo nemera ko icyo kiremwa cyabayeho. So umuntu wumvishe Lucifer ahita agira amatsiko, nkuko wagize amatsiko ukambaza ati bimeze gute, ubundi kuki wisira izina gutya na gutya. Rero mprofitiramo kubikubwira kugira ngo umenye yuko n'ibyo bintu koko bitabaho, kuko njye mbona ari ibintu abantu baje bakatubwira bakabidushyiramo kugira ngo badufate mu mutwe. Ntabwo mbibona. Ubwo niba utemera na Satani, umuntu yakibaza ko ushaka kuba utemera n'Imana. Iyo ntabwo nyemera, byose mbona barabituzaniye. Ubwo ubayeho ute? Ntabwo usenga? Ntabwo nsenga.
nese ubwo naba ntemera imana ntemera satani ubwo naba nta n'ikintu nyine nta kintu na kimwe mfata nk'imana cyangwa mfata nka satani kiriho ni ukuvuga ngo ngiye mbaho nkaba imyangamugayo mu bantu nkabana neza n'abantu niba aho bikenewe yego ako bibiliya wapi nta nubwo urayisoma cyangwa urayisomye ari kubona narayisomye harimo n'imirongo imwe n'imwe ifasha abantu ariko hafi kabisa njyewe mparanira kubaho mbayeho neza ntabangamiye bagenzi banjye turi kumwe ntabangamiye abantu turi kumwe muri rusange yego biri interesting kubona umuntu nyine ukora ibintu bitandukanye n'iby'abandi ushaka kumenya ibyo akora ni ibiki even uhereye no ku izina ngira ngo uri kubisobanura abantu baragenda babyumva babisobanukirwe uko ubisobanura wowe ariko njyewe ndi gushakisha Lucifer ubundi ninde indirimbo ze ni izihe cyangwa se ni iyihe hari akandi kawe nigeze nabonyeho nako uraza guclearinga niba ari igihuha cyangwa se niba ari ibyo nk'uko wavuze ko ukunda ibintu biri different abandi bantu badakunda hari inkuru nabonye ivuga ko wowe ushobora kuba nawe wiyumvamo n'abakobwa kuruta abahungu oya mu by'ukuri ni interview nakoze ahantu noneho bandikaho ngo ubutinganyi nta kintu ngo buntwaye mu by'ukuri muri interview bari babimbajijeho ndavuga ati njyewe ubutinganyi kuri njyewe ntabwo ndi umutinganyi ntabwo ndi umutinganyi nkunda mba numva nyine nakunda umugabo twanabana tukabana ariko nkunda igitsina gabo ntabwo ndi umutinganyi ni bake ahubwo narabivuze so ukuriye iyo TV yandikaho nyine ngo nta kintu bimutwaye rero kuba ubisomye gutyo ya titre usomye titre ngo nta kintu bimutwaye yumva ko ari njye ntacyo bintwaye kuba uri umutinganyi mfa kuba utari bumbangamire gusa mu buzima nk'uko n'undi muntu wese mu buzima usanga atari bumbangamire bafata nk'abandi bantu basanzwe nta kintu bintwaye yego birumvikana reka ngira ngo iby'izina rye n'imyemerere uko afata ibintu dusa nk'ababiclearinzeho akantu gatoya biba ngombwa ko hari ikindi duclearing ubwo nabyo arahari azatubwira ariko noneho reka tujye ku mpamvu nyamukuru itumye Lucifer cyangwa se Chipmunk Lucifer ari muri The Link Up aka kanya yego igitumye mbamo hano aka kanya nuko mfite video yanjye nshyashya ari nayo ya mbere nkuko wabivuze nkora umuziki na bwa mbere nakoze music ndi producer twa Kinabit nakoze muri album yiwe yitwa Quarantine Vibes mfite indirimbo na Mazimaka Prime yitwa Sipping Reminiscing so iyi ngiyi rero niyo yanjye ya mbere yitwa I Was Wrong narayikoze nkora na video yayo so nicyo kintu gitumye nzanga title yawe iri mu cyongereza umuntu ashobora kwibaza niba n'indirimbo yose iri mu cyongereza yego n'indirimbo yose iri mu cyongereza yose iri mu cyongereza hanyuma aho ngaho ngiye naje gusanga abahanzi benshi bafite impano bakizamuka batarafatisha izina neza bakora mu cyongereza naje kureba nsanga nabyo biri mu mbogamizi bagira iyo umaze kugira aho ugera ukawushyira mu cyongereza uvuga ati ngiye mu Rwanda narafashe reka mfate n'ahangaha wenda ariko n'ubundi ikinyarwanda ndaza kuvangamo gutyo ugasanga nyine birahura nta kibazo iki kintu ntabwo ubona ko gishobora kuvamo wenda nk'imbogamizi kuri wowe kuba abantu uririmbiye bitazabageraho bose message bayumve neza nk'abumva icyongereza yego icyo kibazo ni sawa kubera yuko nubwo iyi ndirimbo iri mu cyongereza ntabwo bivuze yuko nashaka kuririmba indirimbo yo mu kinyarwanda ariko nk'umuhanzikazi njyewe nandika ikije mu mutwe so icyaje mu mutwe nandika iriya ndirimbo cyari icyongereza ndayandika so ariko bitavuze yuko n'indirimbo y'Ikinyarwanda nayikora nayo nzazikora muzazibona ariko iriya yo niyo yanjemo mu mutwe nyiniza mu cyongereza umva nta nicyo bigutwaye kuba ariyo ndirimbo yawe nta kintu bintwaye kubera yuko music nyikora kuko nyikunze cyane ndayikunze kandi ikindi ni uko abantu bareba muzike ndabizi neza ko hari abayireba ndabizi ko hari n'abareba iz'ikinyarwanda ntibumve n'amagambo ariko bakayikunda kuko wenda ifite video nziza cyangwa se iki ariko nazo tuzazikora iz'ikinyarwanda nta kintu bintwaye nta kibazo reka nk'uko witwa Lucifer abantu benshi niyo waba udasoma Bible uzi ko Lucifer yari afite ngo ijwi ryiza ngo yaririmbaga neza kabisa abantu benshi niyo wumvishe umuntu uririmba neza avuga ati uyu muntu aririmba neza afite ijwi nk'irya Satani urumva reka twumve mwijwi rye mbere yuko tureba indirimbo twumve koko niba Lucifer afite ijwi nk'irya Lucifer nyawe tuzi nawe mvuze se mwaramubonye twe niko tubyizera okay I was wrong, 'cause when I say this, walls try to know you and see you more.
try to show you that I'm over you, which is true after try to let my vibe be left. I was wrong, I was wrong, I was wrong, wrong, I was wrong, I was wrong, I was wrong. Ikintu ahubwo navuga ndaza kukivuga mumaze kumuvugisha, ndashaka telefone nk'ebyiri, ntabwo ari paka telefone nyinshi, ndagira ngo numve ikintu muri buze kuvuga ku ndirimbo, kubera ko uwe ubwe none se warenza iki yagusobanurira ikintu cyose, ariko niba ugifite by the wakivuga nta kibazo, niba ari icyumubaza, niba ari igitekerezo utanga simbizi. Aka kandi turi kumwe na Chipmunk Lucifer. Indirimbo njyewe mbonye ari nziza, ijwi ni irya Lucifer nyine, urumva ni satani wigendera. Hanyuma video nayo ubona ko nta kantu gashyashya nyine, iri creative, ni sawa kabisa. Ntekereza ko nta yindi dufite imeze gutya hano mu Rwanda, ni sawa kabisa. Ten hello. Hello. Turakumva neza kabisa. Ninde tuvugana, urahagana he? Abantu no kuvugana na Ganda Gilbert. Ijwi ryawe, ijwi ongera tukumve neza. Hello. Hello. Turakumva ubu ni sawa. Hello. Turakumva, gira igitekerezo cyangwa se inyunganizi utanga, turakumva ni sawa. Ni kuri TV. Ken wahageze. Hello. Lucifer, reka bakurebe neza baramenya aho turi. None. Ebana ndi kubona ebana mbere na mbere wambaye neza tu. Merci. Cyane kabisa. Merci beaucoup. Ngira no mukobwa musare ebana wana meze neza rero. Nawe cyo navuga kuri iryo. Cyo navuga kuri iyo ndirimbo ye ebana. Wani meze neza nta kibazo. No kwiyita satani bwo ebana. Banza hari simbi kabisa. Nagakorya ariko. Ebana naka ebana. Ntakinabire ndose. Urabinenga cyangwa ni sawa? Si sawa se, hari icyo binengaho? Sawa kabisa. Asante sana. Reka twumve undi muntu ku murongo wa telefone ati ni sawa, n'indirimbo ni sawa. Nanjye nakubwira ko haje kabisa. Urabona ko azi kuririmba si byose? Iyo ndirimbo ntiwayikina kenshi gashoboka. Ni nziza. Reka twumve n'umuntu wanyuma ku murongo wa telefone, ahubwo ndatekereza bari bube bahagije. Lucifer, none se wowe bimeze gute nyuma? Reka twe kuvuga wenda ku izina ryawe, tugana no ku musozo, tutavuga ku izina ryawe ahubwo ku ndirimbo feedback zimeze gute? Ziri positive, baratubwira wenda nyuma y'ino telefone. Oui, allo. Feedback maze kubona nta kibazo, bambwira ko ari sawa. Creativity icyo kintu ngiye nibandaho cyane bijyanye no gukora ama videos. Iyo yambere ariko hari izindi iri gukora, nizeye ko n'ubundi still ndazana ibintu bisa nkaho abantu ari ubwa mbere babonye imbere yabo mu Rwanda. Imbaraga y'abantu ndazifite pe. Imbaraga urazifite biragaragara. Umuntu yakibaza niba ufite management cyangwa se ari imbaraga zawe still ari wowe uri kwishakamo ubushobozi bwo kuba wakora, kubera ko ndabizi ko bigora iyo umuntu adafite management. Wowe biteye bite? Ubu ngubu ntabwo navuga ko mfite management, ariko mfite team ifasha ku bijyanye no gukora ama videos, ku bijyanye no gukora imiziki, ngo ni production. Umuproducer twa Kinabiti n'uri kumfasha muri no minsi. Ino video yakozwe n'umuvideographer witwa Ed Kojo. Nibo bantu navuga ko bambaje kumfasha, bari muri label yitwa Coffee Sound, ariko nta management. Ubu ngubu ndi kubyikorera ku giti cyane. Yego. Birumvikana. Sinzi niba hari indi message ushobora kuduha cyangwa se ikintu dufite kumenya
so ku muziki wawe ku ndirimbo zawe cyangwa se nawe ku giti cyawe ikintu twamenye udashobora gusohoka utavuze kandi ikintu ubona utavuze n'abantu niba bahari ushobora gushimira by'umwihariko bitandukanye wenda n'abaproducer wenda mwakoranye tugana ku musozo. Abo gushimiraho nze kubashimira byatwara igihe kinini gusa abantu bose bamfasha mu muziki banshyigikira ndabashimira ababyeyi banjye especially kuko baramfasha cyane baramfasha abandi bantu bo ku ruhande muri production bamfasha bose ndabashimira icyo reka niba hari icyo ushaka kumbaza kindi ntavuze twe turashaka ikintu wowe wumva ko utasohoka utavuze dufite kumenya ariko abaye ntacyo watanga message wenda ituganisha ku musozo w'ikiganiro. Message ubu natanga ni ku bantu cyane cyane bagifite gutekereza ku bintu like muri ubwo navuga nko muri cadre yo kuvuga ngo urajudging ikintu utaramenya ikiri imbere ubwo ni kujudginga cover y'igitabo utaramenya igitabo utarasoma ngo umenye ikiri imbere kuko nk'abantu bumvishe Lucifer bahita bavuga ati satani niki kandi meaning burya Lucifer ni inyenyeri yo mu ruturuturu rero ubwo message natanga abantu bamenye gukunda igikorwa cy'umuntu yakoze bamenye imbaraga umuntu abashyizemo aho kugira ngo bahite bajudginga ikintu mbere yuko babona n'ikintu umuntu yakoze bumvishije izina bahite bavuga ati wapi bagerageze gukunda ibihangano by'abanyarwanda cyane kuko abanyarwanda ubu ngubu barimo baratera imbere mu bijyanye n'umuziki bitandukanye na mbere ubu ngubu haje ibikoresho byinshi ubu ngubu abantu barimo barareba ibintu byinshi cyane ku mbuga nkoranyambaga bakamenya ibindi byinshi barasoma byoroshye ubu ngubu so abantu bashyigikire abahanzi cyane cyane cyangwa se sibye n'abahanzi mu kuririmba gusa abantu bose bafite ikintu gishyashya babashyigikire cyane cyane mwebwe abanyamakuru ni mwebwe nsaba cyane kuko promotion ni ikintu kiba gifasha abahanzi ko nabonye ufite connection ihagije mu itangazamakuru banze utazasafaringa cyane abantu bavuga ngo ntabwo mfite connection itangazamakuru ntabwo mfite aho njyana indirimbo nk'umuhanzi ukizamuka nyine ibyo bibazo ahura nabyo banza barabanze kucyitaho urumva nyine n'abahanzi nabo bagomba kubanza kubyitaho kuko kuba narabyitayeho nuko nari mfite purpose mfite yo kuvuga ati hari ikintu wenda nzakora runaka ariko usibye ko atari kuvuga ngo nicyo cyatumye ngo bikundishaho hoya n'ubundi buriya wenda nuko aba ari inshuti zanjye niko nabyita ariko still promotion bikenewe ku muntu ufite ikintu runaka ashaka gushyira hanze hamwe n'abanyamakuru rero mudufashe upcoming artists bafashe bateza imbere ibikorwa byabo numva ari ibyo ngibyo ubwo ibijyanye n'ibihangano byanjye nzajya nkomeza ngaruke hano mu gihe nasohoye ibintu bishyashya ahubwo wenda ngewe ikintu nagusaba ni ukudafata igihe kinini cyane utarashyira ikindi gikorwa hanze kubera ko aka kanya izina ryawe ryavuzwe indirimbo yawe turayibonye turayishima tubona ko ari nziza nufata ikindi gihe bizagusaba kuza wiyentroduiza nanone so washyiramo imbaraga zazindi akeza karigura ukabanza ugashyiramo handi mvuga ati ngewe nzagaruka mu gihe kitari kinini bakinyibuka nzahita ngaruka icyo ni kimwe nakubwira ikindi agira ngo uduhe comment ku kintu kigiye no kudusoreza ikintu unenga ku itangazamakuru itangazamakuru ryagafashisha umuziki ariko ubona kitarifasha. Actually ubu ngubu ikintu navuga ko nanengaho hari igihe abanyamakuru cyangwa se wenda nk'urugero dufate nk'ayo ma YouTube channels cyane cyane niho njya nkunda kubibona hari ukuntu umuntu akubwira ko ari kugufasha yakubona ari no kugufasha that's cool ariko ukabona wari gushaka kwifasha cyane kurusha uko yagufasha kuko niba ukoze nk'ikintu ukaba ngombwa ko ukoresha interview akakoresha interview ukavuga ibikugenza ibikorwa byawe we akagenda agashyiraho titre agashyiraho titre y'ibyo ashaka we iri buze ahubwo gutuma ibyo bikorwa we wanavuze abantu batari bubyumve nk'uko wabivuze biba ntekereza ko atari sawa icyo kintu abantu numva ko bagihindura abantu bakora ibyo bintu especially ni abanyamakuru kuko nibo babikora ufasha umuntu niba ushaka gufasha umuntu mufashe koko ureke kugendera kuvuga ngo uyu muntu hari ikintu ahubwo yanyinjiriza mufashe niba ushaka kumufasha koko nawe atera imbere nk'uko nawe wateye imbere kuko niba umukeneye nawe aragukeneye mufatikanye ureke kugendera kuvuga ngo ndashaka njyewe ko ibyanjye ari byo bifata cyane kurushaho